Yes, ashimwe cyane mwene data, guhaye ikaze kuri Youth Time Revival. Urubyiruko n'igihe cy'ububyutse. Uyu munsi ndashaka kukubwira ko iki kintu nugishobora uzaba umuntu uzakoreshwa n'Imana ibintu bidasanzwe. Reka turebe mu buhanuzi bwa Daniel igice cya 11 n'umurongo wa 32. Hari ijambo rivuga ngo abaca mu isezerano azabayobesha kubashyeshyenga, ariko abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Amen. Uyu munsi ndashaka kukubwira ko kumenya Imana ari ikintu gikomeye cyane, ngo kizagufasha ngo gukomera kandi ugakora ibintu by'intwari. Mwene data, kuba warakijijwe ni intambwe ya mbere kandi y'ingenzi Imana yashakaga kutera, ariko iyo ntambwe ikurikizwa n'izindi ntambwe zitandukanye. Uyu munsi ndashaka kubwira intambwe yitwa kumenya Imana. Kumenya Imana ngo ni ikintu gikomeye cyane kizatuma ukora ibintu bikomeye kandi by'ubutwari, kandi ngo kizagukomeza. Ese ni koko ni ingenzi kumenya Imana? Ese no kubera iki nkeneye kumenya Imana? Impamvu ya mbere nakubwira, Yesu yayibwiye abigishwa be muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 31, arababwira ngo nimuguma mu ijambo ryanjye ngo muzabigishwa banjye nyakuri, arabwira ngo kandi uko kuri muzamenya kuzababatura. Ndashaka kubwira ko Yesu Kristo ubwe yahishuye ko kuba mu ijambo rye gusa ngo tuzabikuramo amakuru, ngo kandi ayo makuru ngazatugira abigishwa b'Imana nyakuri. Haleluya. Hanyuma ngo iryo jambo ngo rizatuma tubatuka. Bivuze ngo amakuru atuzanira kumenya Imana atugira abantu Imana ifitiye icyizere, kandi atugira abantu bari ku rwego rudasanzwe rwo kutaba imbata y'ikintu icyo ari cyo cyose. Ijambo ry'Imana ribitse amakuru y'ubuzima bw'Imana, ribitse ubushobozi bw'Imana, ribitse imbaraga z'Imana. Iyo ukomeza kwemera kuba mu ijambo ry'Imana, ngo bikuzanira kumenya Imana ku kigero, ngo bikubatura kuba imbata z'ikintu icyo ari cyo cyose. Uyu munsi ndashaka kubwira ko kuba ku rwego rwo kuba uri umukristo ntago bihagije. Imana irashaka kuyimenya. Kumenya Imana birimo ibanga rigiye gutuma, haleluya, ngo uba umuntu ukomeye, ngo bazakomera, ngo nibamara gukomera abantu bazi Imana, ngo bakore ibintu by'ubutwari. Ujya ugira inzozi zo kuba umuntu uzakora ibintu bikomeye, uzaba umuntu ukomeye kandi ugakora ibintu by'ubutwari. Reka nkubwire intambwe ikomeye. Emera, ufungure umutima wawe, ufungure amatwi yawe, kuko umwuka wera Imana yaramuduhaye kugira ngo atwigishe kumenya Imana. Uyu munsi ndashaka kubwira ko umwarimu ukomeye, umufasha ukomeye Imana yagiriye icyizere cyo kuduha kugira ngo adufashe kumenya Imana ni umwuka wera. Bibiliya iravuga ngo kuko umwuka wera ngo naza ngo azabayobora mu kuri kose. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wera yiteguye kugufasha kumenya Imana, kandi umwuka wera yiteguye kugufasha kuba umuntu ukomeye no kuba umuntu ukora iby'ubutwari. Uru rufunguzo rwitwa kumenya Imana nta wundi wakizera n'umwe wagufasha kubashishwa kurukoresha neza uretse umwuka wera. Ikintu gitangaje nakubwira nuko umwuka wera azi 100% imiterere y'Imana. Umwuka wera yuzuyemo ubwenge bw'Imana, kandi amenya 100% imbaraga z'Imana. Kandi umwuka wera ndashaka kukubwira ko ni imbaraga z'Imana, niwe Mana, n'ubuzima bw'Imana. Niyo mpamvu Imana yaje kutwiyereka mu mwana wayo Kristo Yesu, yongera gutanga isezerano ko izaza kubana natwe mu buryo bw'umwuka. Imana yo ubwayo niyo ifite inshingano zo kukwigisha kuyimenya. Niyo mpamvu ubwenge bwawe ukeneye kubucisha bugufi, ukemera ko Imana kugira ngo uyige nuko ntago ikeneye gukoresha ubwenge bwawe. Hari ikindi gice cy'ubwenge bw'Imana. Mwene data, ndashaka kuvuga ngo intambwe yo kugira ngo ubashe kumenya Imana nuko urekurana n'ubwenge bwawe. Mu bwenge bwawe ntago harimo umwanya uhagije wacumbikira amakuru y'Imana, ahubwo Imana irashaka kukwihishurira mu buryo budasanzwe. Ndakwingize kubw'imbabazi z'Imana, niba ushaka kuba umuntu udasanzwe ugakora iby'ubutwari, ukaba umuntu ukomeye, ni ngombwa kumenya Imana. Umwuka wera niwe ugiye kukwigisha kumenya Imana. Impamvu rero Imana itakubwiye ngo uzaze uzamenya Imana, ikaguha ikize, ikavuga ngo umwuka wera azakwigisha kumenya, nuko izi neza ko nta bwenge ufite buhagije bwakiga Imana. Mwene data, umwuka wera arashaka kukwigisha kumenya Imana, kandi arashaka gukoresha ubwenge bw'Imana.
ndakwinginze uyu munsi ibanga nkuzani, ejo nzakubwira kandi tuzaganira ukuntu umwuka wera akora ibi bintu. Umwuka wera asenya ubwenge bwanjye, asenya ibyo nzi, agasenya n'ibitekerezo byanjye, kugira ngo atangire kunyigisha ahereye ku ntambwe ya mbere uko Imana ishaka kunyishura akayimenyamo. Imana iguha umugisha. Reka uyu munsi nkubwire ngo abazi Imana yabo bazakomera bakora iby'ubutwari. Ndakwifuriza kuba umuntu w'intwari. It's a youth time revival. Ni igihe urubyiruko Imana iri kubahamagara, iri kuduhamagara kugira ngo idukoreshe ibintu bidasanzwe. Ibi bintu intambwe ya mbere kandi ikomeye y'ingenzi nuko tumenya Imana. Imana iguha umugisha muri uyu munsi, kandi ufungure umutima wawe kugira ngo Imana iguhereze kuyimenya. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen.